FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa babo bongeye gukora ibara mu buryo bukomeye cyane. Za ntwaro zikomeye za long artillery bamaze kuzishyira neza mu nkambi z'impunzi, harimo inkambi ya Rusayo ndetse na Mubambiro. Impunzi zituye hano hantu ziriyamira mu buryo bukomeye cyane ndetse zanigaragambije bikomeye, bati murashaka kutwica twese mukatumara, ndetse bamwe batangiye no kwahunga bakava. FARDC irashaka iki? Irongera gukoza agati mu ntozi kugeza ubu, maze ubundi hagwe bisasa ibintu byongere bihindura isura mu buryo bukomeye nk'ibyabaye mu kwa kane k'uyu mwaka turimo, igihe bivugwa neza ko FARDC yahitanye abantu bagera kuri 42 bose, bigashinjwa igisirikare cy'u Rwanda ndetse na M23. Ibi byose byifashe gute? Amakuru akomeye cyane turaje tuyakubwire. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, Isake soko y'i 25 zongeye kwiyahura mu buryo bukomeye, zizenguruka neza neza aka gace mu buryo bukaze, zatangiye kujugunya amabombe ahagana byiburasayine n'igice zo kuri aya manwa ku tariki ya 18 z'ukwezi kwa 8 2024. Ni ibikorwa kugeza ubu bya gisirikare bikomeye, tugiye kongera kugaruka tuvuga akantu ku kandi. Muri izo operasiyoni ibikorwa bya gisirikare bikomeje kumvikana neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, imirambo iri gupfira mu bikorwa bitandukanye bya gisirikare ku butaka bwa Kongo. FARDC iri gukusanya zishwe na M23 zatangiye gutwikwa, ariko igitangaje ni uburyo kiziri kurobanurwa hagatwikwa gusa abaturuka mu bihugu. Kugeza ubu tugiye kugarukaho muri aya makuru, ibi byose nabyo byongeye kuyoberana mu buryo bukomeye ngo impamvu iri vangura kugeza uburyo amaze gufata indi ntera, ku buryo ngo hari n'abari kubyivumburiramo mu buryo bukomeye. Ese byifashe gute? Amakuru akomeye cyane turaje tuyaguhindura. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, muri rya shamba rya Kawuzi Biega muri Kivu y'Amajyepfo, mu birindiro bisha bya FDLR zirenga 2000, umuriro watse mu buryo bukomeye. Mayima ati ntidushaka kugira ngo mure mukambitse aha hantu, barashaka kubirukana kubi no kubwiza. Ese biraza gusiga iki? Ibyo byose nabyo turaje tubigarukeho. Nanone kandi ubita General Masunzu yateze igico koloneli Makanika aragisimbuka, ariko ngo rwaruga rukomeye. Ese ibi byose byo biraza gusiga iki? Bikubiyemo nkuru zikomeje kumvikana neza ku butaka bwa Kongo, ni ku mutekano politiki na diplomasi. Tubiguhaye imikazo w'inshuti yacu akadasohoka yohereye hose, nguze nanone twongere duhure dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa. Wibuke kubana natwe, ukanda like, subscribe ni kuri buto mutuku, ukore no kunzogera maze ubundi tujye tubana 5 kuri 5 muri izi nkuru zikomeye. Ibintu bikomeje kugorana neza ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko mu ntambara ikomeje guhuza M23 na koalisiyo FARDC. Mwese muzi ko kugeza ubu none iri guhimba amayeri yose yo kugira ngo M23 ishirwe hasi, yewe nubwo isi yose ngo yivanga muri iyi ntambara rwose ngo ntacyo bitwaye, ariko ngo bigomba kuba. Ibi turabihera kugeza ubu mu bikorwa kugeza ubu bisa nkaho ari iby'ubugambanyi, ndetse bigiye kuba nkaho ari iby'ubwicanyi bweruye FARDC none igiye gukora mu buryo bwa nyabwo, nyuma yuko yumvise ko M23 ikomeje kwisumbiriza by'umwihariko bitero. Kugeza ubu bisunika biyegeza neza mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma, bikayivana mu nkengero za Goma yose. M23 ibi yakomeje kubikora kugeza ubwo FARDC yongeye kugaragaza ibimenyetso nk'ibya mbere, dore ko M23 kigerageje kwegera neza mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma, ahita yinduka iby'ubwicanyi buhambaye cyane ngo bugiye gukorwa, maze ubundi ngo bikitirirwa M23 ngo kugeza ubu n'igisirikare cya RDF nk'uko ubutegetsi bwa Kinshasa buhora bubivuga muri za propaganda mwese mutayobewe zo guhora bita M23 ngo igisirikare cy'u Rwanda, aho kuba igisirikare kugeza ubu cyaye 23 kwabyo. Ibi nanone kandi turabishingira kuba FARDC amakuru kugeza ubu atugeraho yemeza neza ko imbunda zose ziri gukora sharing mu bice bitandukanye zamaze guterekwa mu nkambi z'impunzi, zirimo iya Rusayo, hakabamo n'impankambi ya Mugunga. Kugeza ubu ibarirwamo 200,000 by'abantu kugeza ubu baje gucumbika, bahunze n'ibitero bikomeye cyane nabyo byaranzwe mu mirwano kugeza ubu ikomeje guhuza koalisiyo ya FARDC na M23. Izi ntwaro zikomeye zirimo imbunda zikomeye cyane za long artillery nini cyane rwose, zikubita urusasu ivumbi rigatumuka maze hakiyamirira ibintu bigakomera, zateje ikibazo gikomeye ku buryo ngo n'abaturage batuye aha hantu batangiye kwigaragambya mu buryo bukomeye, bari kwibaza niba koko bagiye kongera kubica bikayoberana, ku buryo bamwe muri bo begereye hafi izo mbunda batangiye no guhunga mu buryo bwihutiwe cyane, bakaba bamaze kugera mu rwa mukuru Igoma rwagati, abandi bagahungira mu duce kugeza ngo tutimvukanamo izo mbunda. Bikaba biri kwibazwa impamvu FARDC kugeza ubu yazishize aha hantu, niba ishaka kongera gukora agatendo nk'ako yakoze mu kwezi kwa kane k'uyu mwaka ubwo kwitagwa igisasu cya rokete mu nkambi y'impunzi abagera kuri 40 bagahita bapfa, isi yose igahaguruka ikamagana bikomeye M23 ngo niyo yarashiki igisasu, dore ko ariyo propaganda bari bapanze, bikaza no kugerwaho bavuze ko M23 ngo yafatanyije n'ingabo z'u Rwanda ngo kurasa aha hantu, ibintu bikadogera n'imyigaragambye kongera kuvuga ivumbi rigatomoka. FARDC ngo ubu yaba ari byo bikorwa igiye kongera gukora, kugeza ubu ngo bigiye kongera gutitiza
neza neza ibitangazamakuru byo ku butaka bwa Kongo kuko ngo bari kubona M23 iri kubasatira mu buryo bukomeye. Irusayo abaturage bavugije induru ivumbirira tumuka, ariko abayobozi b'umujyi ntibabumva, ntibanashaka no kumenya rwose ngo nibiri kuhabera. Mu gihe M23 yari yamaze kuwataka mu buryo bukomeye, yahise isubiza inyuma intwaro kugeza ubu zikomeye, bivugwa neza ko yari yahazanye bitewe n'iki kibazo kugeza ubu kiri kuhumvikana. Amakuru dufite ava ku kibuga cy'imirwano yemeza neza ko M23 muri operasiyo zayo za gisirikare. Ibingibi nubwo biri gukorwa byose ngo bitagomba gutuma zihagarikwa, mu gihe nanone kandi bakomeje ibitero byabo karundura byo guhasha inkozi z'ibibi za FDLR abasirikare kugeza ubu wazarendo ndetse n'abandi benshi bagamije ngo kubahashya mu buryo bukomeye, babakura mu nkengero za Goma mu bice bitandukanye. Kugeza ubu turi gukomeza kugarukwaho muri update zigezweho z'ibikorwa bya gisirikare bikomeje kumvikana neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa, twinjire neza isake mu birometero 28 kugira ngo kandagire ku butaka bwa Goma. Agace kugeza ubu kamaze guhinduka neza neza isibaniro ry'imirwano karundura. Ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu byanyabyo bikuvugamo imbunda ivumbi rigatumuka, benshi badatinya kwita ko hahindutse irimbukiro rya nyaryo kubera ukuntu hasigaye hagaragara impfu nyinshi z'abasirikare umunsi ku wundi. M23 yatatswe, ibyo gutinya ngo iby'ikirere ngo ndetse ngo nibyo gutinya ngo ikoranabuhanga rya M23, ibyo FARDC ngo yabirenze uno munsi yongera kugurutsa siko M25 ihazenguruka inshuro eshatu zose ihamisha ibisasu byinshi cyane ku buryo twese twumiwe ibintu bigahindura isura. Ubu nanone ibintu bikomeje kuba bibi cyane ku buryo benshi bari kwibaza niba koko FARDC hari icyo yaba yishingikirije cyangwa se ngo ikaba yakuyeho rya koranabuhanga rya M23 riyo by'indege rya GPS nabyo bikabiberana, kuko ngo yarashe rwose isa nk'iyidegembya. Gusa amakuru dufite nuko M23 ngo indege yasubiye bamaze gutanga gasopi ikomeye cyane ngo ya mbere, ndetse bakanababwira ko nibakomeza rwose kwidegembya bari buze kwiturutsa ndetse ngo bakanayirasaho bikaza gutera ingaruka zikomeye. FARDC ngo yumvishije uwo muburo rwose ngo ibona ko ibintu bikomeye, kuko ngo gasopi ya mbere yari yamaze gutangwa kugeza ubu muri misiri imwe gusa barashe, ikagaragara nk'itanze gasopo nanone kandi ngikarasa neza neza impande y'iyo ndege mu buryo bwihutiweho, ngo ariko bakanatangaza ko batanze gasopo ku byombo ngo babyumvaga rwose. Iyo ndege yahise ikata isubira mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma, yongera guparika ku kibuga cy'indege. Mu gihe M23 kandi nanone niba nta musirikare wayo kugeza ubu wakomeretse aha hantu cyangwa se ngo araswe, nabyo tutarabimenya. Mu gihe dukomeje gukurikirana amakuru y'ibikomeje kubera neza muri ibirometero 28 byonyine kugira ngo kandagire ku butaka bwa Goma. Gusa nanone ibintu bikomeje kugorana kurushaho, kuko ku kibuga cy'imirwano byo rwose ibintu nakasa mutwe muri ibikorwa byose bya gisirikare. Nanone kandi tujye neza muri Kivu y'Amajyepfo, duhere mu shamba ryiswe Kauzi Biega, niryo rishobora kuba ryahungiyemo abasirikare kugeza ubu ba FDLR. Ni inkozi z'ibibi zageze ngo ibice bitandukanye FARDC ngo zishakiye ubuturo muri aha hantu, ariko zikihagera abaturage batabaje mu buryo bukomeye bati intambara igiye kurota tugira ngo ni imikino. Ariko nanone nta n'amasaha 13 barahamara, abo bita ba mayimayi bahise babaga baha ibitero simusiga. Umuriro waka ivumbi riratumuka, ishyamba bari kurirasa ibiti bigatitira, za mashini gani zikavuza ubuhuha ahantu rwose ngo imirwano ngo ntizigera yoroha na rimwe, ngo keretse bamwe muri bo ngo nibica abandi. Mayimayi zi muri aka gace biravugwa neza ko zitazwi ngo zingana iki, mu gihe imirwano n'imiripuko ziri kumvikana muri aka gace ka Kauzi Biega muri Kivu y'Amajyepfo nazo kugeza ubu kano kanya bitazwi ngo zirakizwa nande. Nubwo FARDC iri mu mirwano mu bice bitandukanye kugeza ubu biri ku butaka bwa Kongo, mu bikorwa na operasiyo zikomeye cyane z'ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu bikomeje kumvikana. Amakuru dufite nanone nuko FDLR iri hano hantu nazo zihakeneye cyane, kuko aho guhungira kugeza ubu hatahari, mu gihe bafite n'ubwoba bukomeye cyane ko M23 ishobora kubabasanga ikabaritura mu buryo bukomeye, dore ko yari imaze n'iminsi bahigisha uruhindu, inabakeneye kugira ngo ibahe ikigwa gikomeye kuri ibikorwa byose by'ubugizi bwa nabi bibarizwamo ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru muri operasiyo zabo zikomeye bahabwa na FARDC. Si ibyo gusa, aho bigeze nanone imirambo kugeza ubu kubera ubwinshi bwazo ziri gutoragurwa mu bice bitandukanye zizanwe Goma ngo kugira ngo zijye gushingurwa mu bice bitandukanye, FARDC yabonye ko ngo itabivamo muri iyi minsi iri kuzitwika. Gusa igitangaje, abasirikare b'Abarundi nibo bari gutwikwa n'abawazarendo, ngo abandi ba FARDC bisa nkaho bakomakomeyemo ho gakeya ngo bakajya kubashungura mu buryo busanzwe ngo ahantu hazwi. Ibi byose bikaba byateye urujijo mu buryo bukomeye, bigakurura n'impaka
ikomeye cyane ku buryo ngo hagiye kuvuka indi ntambara yeruye y'amagambo kugeza ubu akomeje kumvikana nk'asesereza byeruye ubutegetsi bwa Kinshasa ngo bwadukiriye ngo noneho kubabaza abasirikare babwo bakora ibikorwa kugeza ngo byiswe by'ubugizi bwa nabi mu buryo bweruye. Amakuru nanone akomeza kutugeraho yemeza neza ko M23 ibingibi rwose ngo yari ibizi yanabibwiye bamwe kugeza ubu mafite ingabo ku butaka bwa Congo ko zimwe mu mirambo z'abasirikare babo zitigeze zigezwa neza neza ngiyo zakagombye kugezwa, urugero nk'iz'abarundi ko zitwikirwa ku butaka bwa Congo ngo bakabihakana ngo ariko batangiye kubibona ivumbi riri gutomoka mw'abantu mwe ku butaka bwa Congo ntibyiroheje. Nanone kandi katwinjire neza muri Kivu y'Amajyepfo twongere tubabwire indi nkuru ikomeye cyane. Uwo bita General Masunzu yateze igico Colonel Makanika urwanira abanyamurenge neza neza ni muri ya mihana yabo iri yo hejuru neza neza. Bivuga neza ko iki gitero simusiga cyageze byibura mu bantu bageze kuri batandatu bahapfiriye mu barinzi be ariko Makanika kayivana amahoro, ariko ngo nta nkuru. Ibi byose nabyo bikaba ari bimwe mu kugeza ubu ngo bijye gukurira intambara ikomeye cyane ngo bitewe n'amahoro kugeza ubu muri aka gace akomeje kugenda ngabarirwa kunuke mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Abanyamurenge bari muri ako gace kugeza ubu nabo bahora biteguye intambara umunsi ku wundi, dore ko umwanzi bahora hafi isaha ku yindi n'umurota ku wundi agamije kubarimbura mu buryo bukomeye bitewe n'ibikorwa byinshi bya gisirikare bihora byumvikana muri utu duce kugeza ubu bitigeze bitanga amahoro na gake. Nabyo byose byakomeje kuba intambara yeruye kugeza ubu neza neza bahora barwana batazi ngo izashira ryari. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nanubu abatuye neza neza Igoma murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru imitima yabo ntiratuza na gato, bategereje umutabazi ukomeye cyane ariwe M23. Ibibazo byo biracyari byinshi mu buryo bukomeye, gusa amasasu n'ibikorwa kugeza ubu ngo bigaragaza neza ko M23 iri mu nzira iza gutabara uyu mujyi, byo bikomeze kwigaragaza isaha ku yindi n'umurota ku wundi nyuma y'ibitero byinshi kandi bikomeye cyane ngo byisukiranya amasasu rudaca n'ibindi byinshi biri kumvikana kugeza ubu nk'ikimenyetso gikomeye cyane cy'uko uyu mujyi uri mu nzira zo kubohorwa bwangu. Ese aya makuru arava hehe? Ibi byose biragaragarizwa hehe? Byose tugiye kuza tubigusesengura kano ku kandi tunakubwira byinshi bikomeje kugerwaho neza ku kigo cy'imirwano update zigezweho neza neza muri iki gitondo tugiye kukubwira neza gatanu kuri gatanu. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande katukubwira amakuru y'ingenzi cyane kuri bya bitero karundura mwumvise mwese mukongera gutitira mu buryo bukomeye. Nibite bivugwa neza ko M23 yifashishije special forces zayo zongiye kugira uruhare rukomeye cyane mu kugerageza gusunika no gusubiza inyuma abasirikare kugeza ubu ba Sadeke na Monisco. Abasirikare b'inkozi z'ibiza FDLR bari baryamye amajanjango biteguye kugaba bitero simusiga kuri M23 neza neza mu gace ka Sake. Ni ibitero bivugwa neza ko byamaze amasaha arenga ane bikomeye cyane, aho n'ahandi ni mu bambiro. Mwese mwabyumvise muratungurwa cyane, ariko noneho rezilita n'ibikorwa kugeza ubu byamaze kuva muri ibi bitero katuze tubikubwire tubikugeza akantu ku kandi. Nanone kandi ku rundi ruhande M23 nyuma yuko isenye ibirindiro byinshi cyane aho bita Kanyangohe, M23 yakoze ibishoboka byose kugira ngo ashire ibirindiro simusiga by'umutamenwa. Izi nkozi z'ibiza FDLR ngo zitazongera kwakandagira mu buryo ubwo aribwo bwose bushoboka. FDLR nyinshi cyane zikomeje kukwizwa imishwaro ndetse zinaraswa mu buryo bukomeye cyane, ku buryo ngo M23 zitabiriye igomba kuzikura ku butaka bwa Congo byange bikunde, kubibazo bikomeye cyane byateje ubwicanyi karundura ndetse no gutuma ngo igihugu cya Kongo gihungabana. Ibyo byose bigomba guhagarikwa bwangu. M23 iri kubikora ite? Katuze tuguha amakuru y'ingenzi kandi akomeye cyane. Nanone kandi turi bwibande neza muri sheferi ya Bwito, ahangaha rwose M23 naho yahakoze imirwano karundura kugeza ubu nayo yakomeje gutetiza abatari bake. Turanyarukira kandi nanone mu koherezwa gukomeye kw'abapolisi barwa muri 90 bavuye ku butaka bwa Uganda ku munsi w'ejo ku tariki ya 17, bakaba bamaze gukandagizwa mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'iminsi barahungiye mu gihugu cya Uganda kubera imirwano karundura yumvikanye bita Nyakakoma. Abadafite icyo batwaye bamaze kugezwa ku butaka bwa Kinshasa. Ese ibi byose byo biravugwa gute? Byose turaje tubikubwire. Si ibyo gusa, Kinshasa naho byongeye gukomera kurushaho. Giseke Damerie nabi abari muri eta majoro abashinja gutanga amategeko adahwitse n'ibikorwa ngo bya gisirikare byose barimo ngo nta hantu na hamwe bigera ngo kubera bo. Ese arabashinja iki? Ibyo byose turabivugaho neza, bikubiye mu makuru akomeye cyane ku mutekano, politiki na diplomasi. Neza neza tugiye kwinjiramo ku butaka bwa Congo, tuyagutumiyemo wowe nshuti yacu akadasohoka uherereye hose. Nguze nanone twongere duhure dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa. Wibuke kubana natwe ukandi like subscribe ni kuri buto mutuku ukore no kunzugira, maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye.
Nta gushidikanya na gake ubushobozi bw'intare za Sarambwe buri kwigaragaza cyane muri iyi minsi mu buryo bukomeye, by'umwihariko abatuye neza muri Goma mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Nyuma y'iminsi kugeza ubu bumva neza iby'ibikorwa bya gisirikare biri hafi cyane bya M23, ndetse kugeza ubu biringiye neza ko bigiye kubatabara. Ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bimaze iminsi bibibasira mu buryo bukomeye, ku buryo benshi badatinya no kuvuga bati isaha irageze n'umunota urageze ngo kugira ngo dutabarwe. Ibikorwa kugeza ubu bya FARDC byatitije abatari bake muri rusange, kugeza ubu bamaze no kurwara imitima bitewe no gutinya ko ijoro ribwira ariko ritari buke amasasu y'urudaca. Ibikorwa byo bubandika rundura kugeza ubu bwicanyi bukomeye gushimutwa, ndetse n'ibindi bimaze gushinga imizi muri uyu mujyi, ku buryo buri muturage wese yamaze kuzino ku gisirikare cya leta n'ubutegetsi bwa Kinshasa mu buryo bukomeye. Kwigaragambya nta kintu na kimwe byigeze bigeraho, n'ibikorwa ibyo aribyo byose bagerageje kugira ngo leta byiburi bumve byaranze. Kugeza ubu abayobozi barimo Peter Chirimwami, Charigonza n'abandi bayoboye ibikorwa byinshi cyane hano muri uyu mujyi, nta kintu na kimwe bavuga na kimwe ku bijyanye n'umutekano w'abaturage, usibye kugeza ubu ngo kurebera ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ngo bigakomeza kuba umunsi ku wundi. Ubwicanyi mu byumve neza ko budashobora gusiba muri uyu mujyi na rimwe ngo bwire hadaturaga umurambo, haba uw'abantu bakuru, uw'abana, ndetse n'abandi benshi bapfa mu buryo kugeza ubu butunguranye. Ubwo rero M23 ibyo byose yarabimenye, imenye neza urukundo ifitiwe ndetse ngo n'urumashushu ifitiwe muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Ibitero by'umusubirizo byongeye gutangizwa kandi nanone dukora tubigarukaho umunsi ku wundi. Ku munsi w'ejo ku tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 humvikanye ibindi bitero karundura kugeza ubu bizwi cyane. Icyagabwe ku murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru igomba ku kibuga cy'indege cya Goma ni kimwe mu gitero kugeza ubu cyashegeshe Kinshasa mu buryo bukomeye, nyuma y'uko hatwitswe indege kugeza ubu ya Apache benshi bazi ku zina rya Surambaya yaturutse mu gihugu cya Turukiya, iguzwe neza n'igisirikare cya FARDC. Ni indege bivugwa neza ko ngo yaramaze no gukora nibara igihe yatinyukaga kurasa ku basirikare b'intare za Sarambwe bari mu misozi rwagati ahantu bita Ndumba hafi neza na Bweramana. Iyo ndege ngo yakoze ibara rikomeye ikomeretsa abasirikare batandatu b'intare za Sarambwe, ariko ejo yamaze guhabwa ikigwa mu buryo bukomeye. Iturikirizwa ku kibuga cy'indege izuba riva maze ibintu biradogera mu buryo bukomeye, abaturage barabimenya babona neza ikimenyetso cya mbere cy'ibikorwa bikomeye. Kugeza ubu bitaro byarigeze byumvikana na rimwe kuri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma. Kuva urugamba rwatangizwa neza neza ikimenyetso cya mbere kiba kiratanzwe bya nyabyo, ubutegetsi bwa Kinshasa bwarahiriye kwihorera mu buryo bukomeye, buvuga neza ko abasirikare ngo bahibo n'abandi bashinzwe iby'ibikorwa bya gisirikare bidasanzwe barimo Anaconda na Shitani kabiri bagomba guhita bahabwa misiyo ngo zo gukora ibishoboka byose bagahigisha uruhindu ngo bakoze amarurirwa neza neza ngageze kuri urwo rwego ngo maze ubundi bakurikirane babahondagure mu buryo bukomeye ngo ku buryo batazongera kubura umutwe na rimwe, ngo nicyo cyemezo gikomeye cyane ngo ubutegetsi bwa Kinshasa ngo bwahise bubonera umuti byihuse cyane. Ubwo rero M23 ntiyagarukiraho, yakoze ibishoboka byose n'ubundi ikora operasiyo zikomeye cyane ziva Sake zikerekeza mu muhanda gwa Masake, maze ubundi bawufata ibirometero byinshi ku buryo bamaze gufungwa amasaha menshi cyane. Yewe turabagejeje amakuru rwose ngo utarapfa kurekurwa mu buryo bworoshye, ku buryo hari igikorwa cya gisirikare icyo ari cyo cyose gishobora gutinyuka kwacishwa cyangwa se ngo kihace ambushe karundura. Kugeza ubuzira c'ibintu ibintu byamaze kudogera mu buryo bukomeye, amasasu y'urudaca ari kumvikana, abaturage bari kwibesha bakavuga ko ari 23 ngo yaba yamaze no kugera no mu mujyi rwagati, yatangiye guhanika yihanikiriye abasirikare bamaze iminsi bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi muri uyu mujyi, ariko nabyo kugeza ubu biracyakorerwa ubugororangingo. Ariko mu byumvereza ntabwo M23 isinziriye, igomba gukora ibishoboka byose ikinjira muri uyu mujyi byange bikunde. Ariko se nanone iby'urugamba karundura mwumvise ku munsi w'ejo ku tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 bigeze kuri tariki ya 18 byifashe bite? Katuhaguha amakuru y'ingenzi yeruye. Nibitero karundura byateguwe n'abasirikare b'intare za Sarambwe bari mu ikipe yitwa Special Forces ku tegeko rikomeye cyane rya General Sultani Makenga wateguye ndetse akanashushanya neza cyane iby'ibikorwa bya gisirikare byo gukomeza guhera neza neza aho urugamba rubera ku bikoresho bya gisirikare ngo kagende ukajagaraza umwanzi mu buryo bwa nyabwo, ngo nyuma y'uko igisirikare ngo cya leta cyari kimaze kwizera neza ko M23 idashobora kwinjirira SADC ngo n'abasirikare ba MONUSCO ngo aho bari ngo ahubwo ngo bahora bategereje ngo k'ibitero kugeza ubu bigabwa ngo ubundi bakirwanaho. Ibyo rero
ngo ni tekaniki ishaje cyane E-23 imaze kubona ko ishobora kuzayirimbuza mu buryo bukomeye, kandi gukomeza guhora bategereje ko ibitero biza bishobora no kuzana ubukana buhambaye cyane, dore ko bamaze no kwihuza bakagira imbaraga zihambaye zirimo n'ibikoresho bya gisirikare rwose binakaze ku buryo bagize nk'umwaka gato cyane ibikorwa bya gisirikare byo bakabishiramo urundi rwego kugeza ubu rw'imbaraga hari ibisasu biremereye byabahitanira kubamara baramutse banababonye. Ubwo rero special forces zikimara kumenya ibi zamarutse ruhongo ziragenda zinjirira neza neza mu bambiro mu buryo butunguranye cyane ibitero byiza cyane byitwa ibyo gusabota ndetse no gushaka kwigarurira ahantu kwinjirira umwanzi gitore ndetse no kumubuza amahoro nibyo byatangijwe hakoreshejwe imbunda kugeza ubuzihekwa ku rutugu mwese muzi nka RPGs abasirikare bazenguruka neza ibibirindiro maze ubundi bazirasira kimwe bahawe itegeko. Ubwo rero nizo zagiye ziragenda ziratwika ivumbi riratumuka abasirikare kugeza ubivugwa neza ko arirwa muri 116 ahantu barahaguye mu buryo butunguranye cyane ndetse mu masaha make cyane n'operasiyo itatinze kuko yamaze amasaha atarenga 6 yonyine gusa abasirikare ba MONUSCO n'abandi ba SADC batekereje kurasa abakomande b'intare za Salambwe bamaze kunyerera kare mu nzira zabo bwite kugeza ubu bamaze gushaka maze ubundi barabahiga barababura burundu kugeza ubwo bifashishije drone zikora ubutasi ariko abasirikare barazihisha barazikwepa ntibigera bamenya neza ngo baherereye hehe habe na gato. Ibi rero birimo byashegeshe cyane ubutegetsi bwa Kinshasa kubona E-23 isenya ibirindiro by'abasirikare nka koalisiyo kugeza kuri aka kanya ibintu bigahindura isura mu buryo bukomeye ku buryo byongeye gufata indi ntera nyuma y'uko ngo ibi birindiro kongera gusanwa no kongera kwabengiza ingabo za ISS zibirahira burundu kuko ngo ari ahantu horoshe cyane ngo kubagabaho ibitero ngo bagiye kujya baturuka igoma mu birindiro neza neza ngo biri imbere y'inkuta z'umujyi aho byoroshe ngo kurinda ubusugire bwabo ngo ndetse n'abasirikare babo ubu niko bamaze gukanira mu buryo bukomeye. Ubu E-23 ibi byose byitwayemo neza ngo ni nk'ikigo gikomeye amaze guhereza izi ngabo ku buryo ngo neza neza ngo zamaze kwishaka zikibura kikaba igikorwa cya mbere gikomeye cyane kugeza ubu gikomeje kugarukwaho ndetse kiri no gutegeka ibitangazamakuru byeruye ku butaka rwa demokarasi ya Kongo mu nkuru zikomeye. Gusa ubutegetsi bwa Kongo ntiburagira ikintu na kimwe bwemeza haba ku gitero cya Gabwe igoma ku kibuga cy'indege igitero cya Gabwe ku kigo cya gisirikare neza neza mugunga ibyo byose leta ya Kongo yarucira rumira byiswe silent mission kugeza kuri aka kanya kuko nta muntu n'umwe kugeza ubu urabisobanukirwa ngamenye ngo ese biri kujya mbere gute na makuru y'intambara y'ubwino adashobora gupfa kubwirwa abaturage mu buryo bworoshye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Kinshasa giseke damiriye nabi muri eta majoro mu buryo bukomeye nyuma y'uko hamagaje bwana Christian Chibowe Songosa ati ese koko ibyo bikorwa bya gisirikare turukumva insinzi za E-23 z'urudaca naho amategeko mutanga ku buryo basirikare koalisiyo ingana kuriya ishobora na rimwe gukora ibikorwa kugeza ubu bya gisirikare ariko ntihagire na kimwe kugeza ubu twumva ko ari insinzi ikomeye iri ku ruhande rwacu. Ibyo byose bibana ikibazo uyu mugabo kugeza ubutazi impamvu ikomeye cyane ikomeza kumvikana kuri ubu butaka bwa Kongo E-23 yabananiye ite n'icyo kintu kugeza ubu cyatumye E-23 bahagama mu buryo bukomeye nyuma y'ibikoresho bya gisirikare bamaze iminsi basohora mu bubiko. Abasirikare ngo b'intarumi Kongo bazi neza ngo iby'imirwanire baturutse mu bihugu bitandukanye kugeza ubu ari ku butaka bwa Kongo ibyo byose nabyo biramuyobera. Ni ikibazo gikomeye kugeza ubu n'abategetse Kongo bamaze kuburirwa neza neza ngo igisubizo ngo bibaza niba abasirikare ngo arabagambanye bikabiberana mu buryo bukomeye ngo impamvu batajya batsinda na rimwe batari bigaruguza byibura na santimetero imwe ku gace E-23 kugeza ubifite bibaza defense E-23 ikoresha ngo bikeberana mu buryo bukomeye nubwo bahora bayishinja kifashwa n'u Rwanda ngo ariko noneho ngo ibi bintu birakaze cyane ngo yewe ngo nubwo barwana n'abasirikare ngo ariko bibaza niba ari abasirikare b'imitamenwa nabyo bikabirana kuko ngo nta gikorwa na kimwe kugeza ubu ubutegetsi buri gamba nyuma y'uko ngo bwanze iby'imishikirano ngo neza neza ngo bugashigikira ibikorwa by'urugamba ngo bazi neza ngo ko bazabatsinda ariko ngo uko biri kugenda ngo rwose ikibuga kiri gucurama mu buryo bukomeye. Gisekedi rero ntiyumva ibi byose ngo arashaka gukora ibishoboka byose bakamuha ibisobanuro byuzuye by'uko ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu bimeze nyuma y'uko ahamagaye kuri telefone akiva neza mu nama kugeza ubu yari yitabiriye yabereye neza neza iharare. Iyi nama yari yahuje abakuru ba SADC bahuriye muri uyu muryango ndetse banafite kugeza ubu n'abasirikare ku butaka bwa Kongo kuko na Samia Suluhu Hassan yahageze ariko rero naho raporo uyu mugabo akomeje kwakira
nazo rwose ngo ziri muzamurwaje umutwe mu buryo bukomeye kubera ibitero kugeza ubingabo ze zikomeje kunanirwamo mu buryo bukomeye cyane. Ahari kera ajya yemeza neza ko ngo zizagiraho zikikura mu mirwano ndetse ngo zikanavuga ko zitanashoboye, ibyo batanze byose ngo nibyo bagerageza gukora byose bigapfubira neza ku butaka bwa Kongo, kuko ngo niyo biri kwerekeza kugeza kuri aka kanya. Ibitero bya M23 bimaze iminsi byarafashe indi ntera ku rwego rwa nyuma, ndetse ngo kwirwanaho kwabugushirwa ku rwego rukomeye, kwirukana FDLR no kuzirwanya, gukora ibishoboka byose kugira ngo abasirikare ngo bahawe ibikoresho ntibabinjirane, gutwika ibimodoka bya gisirikare n'ibindi byinshi birimo sabotaje z'akataraboneka, M23 bishize ku rundi rwego nta mbushi zikomeye. Ibyo rero ngo nibyo byatumye FDLR muri iyi minsi icibwa intege mu buryo bukomeye, nyuma y'amategeko ahambaye cyane yari yamaze guhabwa kurimbura abasirikare burundu ngo ntibazongere kugaragara ku butaka bwa Kongo, bikaba igikorwa kugeza ubu gifatika kiri gukomeza gutuma M23 ikomeza gushirwa ku isonga muri operasiyo n'ibikorwa bya gisirikare neza bikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo, biri gushegesha n'ubutegetsi mu buryo bukomeye muri iyi minsi y'ibikorwa bya gisirikare bihambaye cyane bikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo. Byose ni mu nkuru zikomeye, si byo gusa ariko nanone ku rundi ruhande. Nanubu abatuye neza Igoma mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru, imitima yabo ntiratuza na gato, bategereje umutabazi ukomeye cyane ariwe M23. Ibibazo byo biracyari byinshi mu buryo bukomeye, gusa amasasu n'ibikorwa kugeza ngo bigaragaza neza ko M23 iri mu nzira iza gutabara uyu mujyi, byo bikomeze kwigaragaza isaha ku yindi n'umurota ku wundi, nyuma y'ibitero byinshi kandi bikomeye cyane ngo byisukiranya amasasu rudaca n'ibindi byinshi biri kumvikana kugeza ngo nk'ikimenyetso gikomeye cyane cy'uko uyu mujyi uri mu nzira zo kubohorwa bwangu. Ese aya makuru arava hehe? Ibi byose biragaragarizwa hehe? Byose tugiye kuza tubigusesengura kano ku kandi, tunakubwira byinshi bikomeje kugerwaho neza ku kigo cy'imirwano, update zigezweho neza muri iki gitondo tugiye kukubwira neza gatanu kuri gatanu. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande katukubwira amakuru y'ingenzi cyane kuri bya bitero karundura mwumvise mwese mukongera gutitira mu buryo bukomeye. Ni ibitero bivugwa neza ko M23 yifashishije special forces zayo zongeye kugira uruhare rukomeye cyane mu kugerageza gusunika no gusubiza inyuma abasirikare kugeza ubu ba SADC na MONUSCO. Abasirikare b'inkozi z'ibiza FDLR bari baryamye amajanja ngo biteguye kugaba ibitero simusiga kuri M23 neza mu gace ka Sake. Ni ibitero bivugwa neza ko byamaze amasaha arenga ane bikomeye cyane, aho n'ahandi ni mu bambiro. Mwese mwabyumvise muratungurwa cyane, ariko noneho rezilita n'ibikorwa kugeza ubu byamaze kuva muri ibi bitero, katuze tubikubwire tubikugezaho akantu ku kandi. Nanone kandi ku rundi ruhande, M23 nyuma yuko isenye ibirindiro byinshi cyane aho bita Kanyangohe, M23 yakoze ibishoboka byose kugira ngo ashire ibirindiro simusiga by'umutamenwa. Izi nkozi z'ibiza FDLR ngo zitazongera kwakandagira mu buryo ubwo aribwo bwose bushoboka. FDLR nyinshi cyane zikomeje kukwizwa imishwaro ndetse zinaraswa mu buryo bukomeye cyane, ku buryo ngo M23 yazitabiriye igomba kuzikura ku butaka bwa Kongo byange bikunde, ku bibazo bikomeye cyane byateje ubwicanyi karundura ndetse no gutuma ngo igihugu cya Kongo gihungabana. Ibyo byose bigomba guhagarikwa bwangu. M23 iri kubikora ite? Katuze tuguha amakuru y'ingenzi kandi akomeye cyane. Nanone kandi turi bwibande neza muri sheferi ya Bwito, aha ngaha rwose M23 naho yahakoze imirwano karundura kugeza ubu nayo yakomeje guteteza abatari bake. Turanyarukira kandi nanone mu koherezwa gukomeye kwa abapolisi barugwa muri 90 bavuye ku butaka bwa Uganda ku munsi w'ejo ku tariki ya 17, bakaba bamaze gukandagizwa mu gihugu cya Rwanda Demokarasi Kongo, nyuma y'iminsi barahungiye mu gihugu cya Uganda kubera imirwano karundura yumvikanye bita Nyakakoma. Abadafite icyo batwaye bamaze kugezwa ku butaka bwa Kinshasa. Ese ibi byose byo biravugwa gute? Byose turaje tubikubwire. Si ibyo gusa, Kinshasa naho byongeye gukomera kurushaho. Giseke Damerie nabi abari muri eta majoro abashinja gutanga amategeko adahwitse n'ibikorwa ngo bya gisirikare byose barimo ngo nta hantu na hamwe bigera ngo kubera bo. Ese arabashinja iki? Ibyo byose turabivugaho neza, bikubiye mu makuru akomeye cyane ku mutekano, politiki na diplomasi. Neza tugiye kwinjiramo ku butaka bwa Kongo. Tuyagutumiyemo wowe nshuti yacu akadasohoka uherereye hose, nguze nanone twongere duhure dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa. Ubika kubana natwe ukandi like subscribe ni kuri buto mutuku ukore no kunzugira, maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye.
nta gushidikanya na gake ubushobozi bw'intare za Sarambwe buri kwigaragaza cyane muri iyi minsi mu buryo bukomeye by'umwihariko abatuye neza muri Goma mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru nyuma y'iminsi kugeza ubu bumva neza iby'ibikorwa bya gisirikare biri hafi cyane bya M23 ndetse kugeza ubu biringiye neza ko bigiye kubatabara ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bimaze iminsi bibibasira mu buryo bukomeye ku buryo benshi badatinya no kuvuga bati isaha irageze n'umunota urageze ngo kugira ngo dutabarwe ibikorwa kugeza ubu bya FARDC byatitije abatari bake muri rusange kugeza ubu bamaze no kurwara imitima bitewe no gutinya ko ijoro ribwira ariko ritari buke amasasu y'urudaca ibikorwa by'ububandika rundura kugeza ubu bwicanyi bukomeye gushimutwa ndetse n'ibindi bimaze gushinga imizi muri uyu mujyi ku buryo buri muturage wese yamaze kuzino ku gisirikare cya leta n'ubutegetsi bwa Kinshasa mu buryo bukomeye kwigaragambya nta kintu na kimwe byigeze bigeraho n'ibikorwa ibyo aribyo byose bagerageje kugira ngo leta byiburi bumve byaranze kugeza ubu abayobozi barimo Peter Chirimwami Charigonza n'abandi bayoboye ibikorwa byinshi cyane hano muri uyu mujyi nta kintu na kimwe bavuga na kimwe ku bijyanye n'umutekano w'abaturage usibye kugeza ubu ngo kurebera ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ngo bigakomeza kuba umunsi ku wundi ubwicanyi mu byumve neza ko budashobora gusiba muri uyu mujyi na rimwe ngo bwire hadaturaga umurambo haba uw'abantu bakuru uw'abana ndetse n'abandi benshi bapfa mu buryo kugeza ubu butunguranye ubwo rero M23 ibyo byose yarabimenye imenye neza urukundo ifitiwe ndetse ngo n'urumashushu ifitiwe muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru ibitero by'umusubirizo byongeye gutangizwa kandi nanone dukora tubigarukaho umunsi ku wundi ku munsi w'ejo ku tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 humvikanye ibindi bitero karundura kugeza ubu bizwi cyane icyagabwe ku murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru igomba ku kibuga cy'indege cya Goma ni kimwe mu gitero kugeza ubu cyashegeshe Kinshasa mu buryo bukomeye nyuma y'uko hatwitswe indege kugeza ubu Apache benshi bazi kuzuna rya Surambaya yaturutse mu gihugu cya Turukiya iguzwe neza n'igisirikare cya FARDC ni indege bivugwa neza ko ngo yaramaze no gukora nibara igihe yatinyukaga kurasa ku basirikare b'intare za Sarambwe bari mu misozi rwagati.